Ndagusuje cyane mukunzi wa Davis Entertainment, reka nkubwire ngo komeza ugira ibihe byiza aho waba uri hose, haba mu Rwanda cyangwa se hanze yarwo. Uyu ni wa mwanya rero tuba tugiye kukugezaho amakuru y'imyidagaduro agiye atandukanye, haba yo mu Rwanda cyangwa se hanze yarwo. Ngo haye ikaze rero, iyi ni Davis Entertainment. Reka amakuru yacu tuyahere ku muhanzikazi Butera Knowless wamaze kuba yashyira indirimbo hanze kuri album ye ya gatandatu yakoreye muri Tanzania. Umuhanzikazi rero Butera Knowless umaze imyaka irenga 15 mu muziki yashyize ahagaragara amashusho y'indirimbo ye yise Oyasha. Yabaye rero iya mbere kuri album ye ya gatandatu amaze igihe ari gutegura, izabiriho indirimbo zibanda ku rukundo no ku buzima busanzwe. Uyu muhanzi wo muri Kina Music yasohoye indirimbo ku mugoroba wo kuri uyu wa gatanu tariki ya 10 Gashyantare 2023 nyuma y'iminsi yarishize ayiteguje abafana n'abakunzi b'umuziki muri rusange bari bamaze igihe bategereje igihangano cy'uyu muhanzi. Mu kiganiro n'Inyarwanda, Butera Knowless yavuze ko iyi ndirimbo yayikoreye mu gihugu cya Tanzania mu rwego rwo kurushaho kwagura urugendo rw'umuziki we ku rwego mpuzamahanga, nk'imwe mu ntego yubakiyeho ibikorwa bye. Ni indirimbo rero avuga ko yakozwe mu buryo bw'amajwi na Demeja na Ishimwe Crack Kerema, inasohorwa na Bulamo Vibes. Ni igihe rero amashusho yakozwe na Meddy, naho amafoto afatwa na Frank Axel. Knowless avuga ko umusore yifashishije mu gukina inkuru y'urukundo aririmba muri iyi ndirimbo ari umunyamideli usanzwe, ari umukinnyi wa filime muri Tanzania. Uyu muhanzikazi rero avuga ko ashingiye ku kuntu album ya gatanu yakiriwe byamuteye imbaraga zo gutangira gutegura indirimbo zigize album ya gatandatu. Ati nkuko nabivugaga ibiruhuko byarangiye, ati ubu no gukora, ati ibikorwa rero birahari, ndi gukora kuri album yanjye ya gatandatu, ariko na mbere yuko isohoka hari izindi ndirimbo, hari n'ibindi bikorwa bigomba gusohoka. Knowless avuga ko mbere yo gushyira hanze album abanza kuyumva akayikunda kuko adashobora guha abantu ikintu nawe atakunze. Yavuze ko album ya gatandatu ari nziza kandi itandukanye n'izindi zabanje. Kuri we avuga ko umuhanzi ajyana n'ibihe, ari nayo mpamvu buri gihe akora arushaho gusega isura nziza ibikorwa bye ashingiye ku byabanje. Butera Knowless avuga ko album ye ya gatanu yacuruje cyane kuko ari nayo imufashije kukuba agiye gutangira urugendo rwo gukora indirimbo zigize album ye ya gatandatu. Yavuze ko rero album ari ikintu kidasaza kuko buri gihe uko umuntu ayumvise hari ibyo imwinjiriza. Ati rero hari icyo byabyaye kandi kizima cyaduteye imbaraga zo kuba turi gukora kuri album ya gatandatu. Knowless avuga ko ari gutegura iyi album mu gihe ari no gukurikirana amasomo y'impamyabamenyi y'ikirenga PhD. Uyu muhanzikazi rero wakunzwe mu ndirimbo zinyuranye avuga ko yafashe icyemezo cyo gukomeza amasomo nyuma yo gusoza masters mu bijyanye n'ubushoramari. Mu Kuboza 2019 Knowless yabwiye Inyarwanda ko muri we afite inyota yo kwiyungura ubumenyi, ari nayo mpamvu nyuma yo gusoza icyiciro cya kabiri cy'amasomo cya kaminuza muri kaminuza yigenga ya Kigali yanakomeje kwiga icyiciro cya gatatu. Reka uyu muhanzi Knowless tube tumusubikiye ahangaha dusimbukire ku yindi nkuru. Reka amakuru yacu tuyakomereze ku mukinnyi wa filime wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika wahishuye ko amashyaka ya politike yamusabye kwiyamamariza kuyobora Amerika. Umuhanga rero mu mikino yo guterana amakofe akaba n'umukinnyi ukomeye wa filime Dwayne The Rock Johnson ashobora kwiyamamariza kuba perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hakabuza kandi kuko ubushakashatsi bwakozwe mu mwaka wa 2021 bwagaragaje ko hafi kimwe cya kabiri cy'abanyamerika bashyigikira iki cyamamare icyakunzwe muri filime nka Jumanji mu gihe yaba yinjiye muri politike. Si ibyo gusa kandi kuko ubu Dwayne yatangaje ko n'imitwe myinshi ya politike yamwe byereye imusaba kwiyamamariza kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu mugabo rero w'igikomerezwa muri sinema yagize ati mu mpera z'umwaka ushize nasuwe n'amashyaka ambaza niba nakwiyamamariza kuba perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa niba nshobora kuba nakwiyamamaza ku giti cyanjye.
ntabwo yigeze avuga ishyaka ryamusabye kwiyamamaza, gusa kuba yavuze ko ari amashyaka bivuze ko rirenze imwe. Uyu mugabo rero yasoje avuga ko nawe umunsi aziyamamariza kuyobora Amerika, nubwo atigeze avuga ishyaka aziyamamarizamo, ubwo azaba yinjiye nyine muri politike. Deroke ntabwo ari umukinnyi wa filime wa mbere ugaragaje ko ashaka kuyobora White House, kuko na mugenzi we Arnold Schwarzenegger wamenyekanye nka komando wanigeze kubaho guverineri w'intara ya California, nawe yavuze ko iyo aza kuba ari kavukire muri iki gihugu yari kukiyobora, kuko azi umuvuno wo gutsinda amatora. Reka amakuru yacu tuyakomereze ku munyamidelikazi Kim Kardashian. Uyu munyamideli rero Kim Kardashian yagaragaje igishushanyo afite ku mubiri we yari amaze igihe kinini yarahishe. Uyu mugore rero yabitangaje mu kiganiro giheruka yahuriyemo n'abo mu muryango we, aho yavuze ko iki gishushanyo cyashyizweho mu mwaka wa 2021 ubwo yafatanyaga na Pete Davidson bakundanye bakaza gutandukana. Uyu mugore rero yabivuze ubwo yari ari gukorerwa umusatsi na Chris usanzwe amwitaho, ati hari ikintu mutari munziho, ati ni ikimenyetso cy'ibihe byose. Chris yahise amubaza igihe yashyireho iyi tato, undi asubiza ko ubwo yajyaga kuyobora SNL we n'inshuti ze bahisemo kwishyiraho tato zisa mu gihe yatekerezaga ko atazishyiraho rero igishushanyo byarangiye abikoze. Iyi tato Kim Kardashian yayishyize ku munwa we wo hasi hafi y'ishinya muri 2009 ubwo yari ari mu kiganiro The Wendell Williams Show. Uyu mugore yavuze ko atazigera yishyira igishushanyo ku mubiri we, ariko birangira akishyize ku munwa nk'uko mubibona kuri iyo foto. Reka amakuru yacu tuyasoreze ku bihembo bya Rwanda International Movie Awards bigiye gutangwa ku nshuro ya 9. Ibihembo ngarukamwaka bya Rwanda International Movie Awards bigiye gutangwa ku nshuro ya 9 mu rwego rwo gushimira abakinnyi ba filime bahize abandi na filime zitwaye neza mu byiciro bigiye binyuranye. Ku wa 15 Ukuboza 2023 hazatangira umuhango wo kwandikisha hatanira ibihembo kugeza tariki ya 15 Mutarama 2024, ari nabwo hazamenyekana filime zageze mu cyiciro cya nyuma. Ni mu gihe rero ibihembo bizatangwa ku wa 2 Werurwe 2023 mu muhango uzaba muri Radisson Blu Kigali Convention Center. Umuyobozi w'Ishusho Limited Mucyo Jackson yabwiye Nyarwanda ko kuri inshuro ibi bihembo bizaba bitandukanye n'ikindi gihe byatanzwe. Yavuze ati ibyo twiteze bidasanzwe kuri inshuro nuko bizaba ari umuhango mugari kurusha ibindi byabanje. Ati dukurikije uko tuganira n'amafatanyabikorwa bacu duhuje umwuga ndetse nabo tuzakorana mu gutegura, tubihuje rero n'ibitekerezo bishingiye ku bihembo twatanze umwaka ushize, tuzaba dufite abantu benshi. Mu bari begukanye rero ibihembo bya Rwanda International Movie Award muri 2022 harimo Best Supporting Actress cyatwawe na Fiona Igihozo mu Indoto Series, naho Best Supporting Actor itwarwa na Ivan Abuba Iradukunda, naho Best Actor itwarwa na Emmanuel Mugisha. Best Actress itwarwa na Janet Bahavu, na ku mwanya wa 5 hatanzwe igihembo cya Best Local Director cyatwawe na Roger Niyoyita, n'ibindi bihembo byinshi bigiye bitandukanye. Reka rero ngushimire wabanye natwe muri aya makuru yacu y'uyu munsi. Aribwo bwa mbere ugeze kuri YouTube channel yacu, ushobora gukora subscribe kugira ngo tujye tubana buri munsi. Turabakunda cyane.